nzanye umutima utura murara neza, nzanye umutima ukuremera ubukwe, nzanye umutima ugukuraho izo nda zitateganijwe. Usigaye urota nabi, urarucuramye, urabyuka mu gitondo ugasanga ibintu byarangiye, uraruhe anabarara biruma urimo ugasanga yaruhekenye ibintu byarangiye. Kubera iki? Yarose nabi imiryango yera kwanze, ubukwe bwarapfuye kubera Yesu. Nyumva rape ya tosandoki dry benewa, mbese ufite iyihe ndahiro? Ni iki umva cyakuziritse uvuze ngo ntuzagisimbuka, umupaka ntabwo uzawurenga? Nonaha ndagira ngo wizerere muri iri jambo. Mana isumba ibintu byose, Mana ifite imbaraga n'ubutwari n'ubushobozi, Imana iriho, Mana idahinduka, Mana itameze nk'abantu, Mana itameze nkanjye. Uri Imana ivuga ijambo kariherekeza. Uri Imana ifite byose mu kuboko kwayo. Uri Imana ihambaye. Uri Imana iriho. Uri Imana ifite byose. Duciye bugufi ndi muri iyi studio kugira ngo ijambo ngiye kuvuga ntaba ari iryanjye, ahubwo mvuga ijambo ryawe. Mvuga ijambo wampaye kubwira Abanyarwanda, kandi ndagira ngo amarangamutima yanjye ave muri iri jambo. Ibyo nibwira bive muri iri jambo, ahubwo ibyo wibwira amarangamutima yawe, ibyo ushaka Abanyarwanda bumva, ndagira ngo aba ari byo mvuga kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Ndagushimiye kugiye kwikorera, ndagushimiye kugiye kuntega amatwi. Wese agiye kubohoka, ugiye gutega amatwi ijambo ryawe, agiye kubohoka, agiye gukira ibyaha, agiye kuva ku rwego rumwe agere ku rundi, mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Ni munyemerere nsome ijambo ry'Imana riri mu gitabo cy'ambere cy'abami, no kuvuga abami ba mbere cyangwa igitabo cy'ambere cy'abami. Dusome igice cya 19 hanyuma dusome umurongo wa 11. Muranyemerera dusome igice cya 19 cy'abami ba mbere umurongo wa 11. Ndasubiramo, igice cya 19 cy'igitabo cyo mu bami ba mbere, igice cya 19 umurongo wa 11. Haravuga ngo aramubwira, iramubwira iti, ubwiyo ni Imana yavugaga, sohoka uhagarare ku musozi imbere y'Uwiteka. Amen. Ndasubiramo, iramubwira iti, sohoka uhagarare ku musozi imbere y'Uwiteka. Amen. Namagambo maremare ariko reka tugarukiraho ngaho. Ndasubiramo, iramubwira iti, sohoka uhagarare ku musozi imbere y'Uwiteka. Amen. Ndagira ngo mbabwire ngo ijambo Imana yampaye muri uyu mugoroba ni ijambo ngira ngo tugenderemo kandi twumve icyo Imana ishatse kuvuga. Ni ijambo Imana yampaye umutwe waryo uravuga ngo hari abantu Imana igiye gusohora mu buvumo bw'ibibazo, kandi hari abantu bumva barakiriye ibibazo. Irima yambwiye ko hari abantu bamaze igihe barakiriye ibibazo. Hari igihe umuntu aba mu kibazo akumva yaracyakiriye, akumva azagipfiramo, akumva ntawakimuvanamo, akumva ni ibintu nyine by'ubuzima bwe, akumva nicyo yaremewe, akumva nicyo yavukiye, akumva nicyo azasaziramo, akumva nibyo yarabyakiriye, niryo zina, niyo nyito, nibyo, ni umuharuro, ni uburiri, naho aryama, nibyo yorosa, ni imyambaro. Ariko Imana yambwiye ngo nze mbwire umuntu wese ufite umutima wihebye, ufite ubuvumo bw'ikibazo arimo atinzemo, mubwire ngo ni umvira Imana ugasohoka urahagarara imbere y'Uwiteka. Na wagaze imbere y'Uwiteka ngo ahave ntacyo havanye, na wagaze imbere y'Uwiteka ngo ahave ntacyo havanye. Uyu mwanya ni Imana ibivuze, si Pastor Eric uri homva kuri radio Umucyo, ahubwo ni Imana iri ivugira muri jyewe ngo nukiramubwira iti sohoka, vaho ngaho uhagarara imbere y'Uwiteka. Yamubwire ngo wa mubyeyi unyumva, wa mugabo unyumva, sohoka aho hantu uri uhagarara imbere y'Uwiteka. Niwemere ukayumvira, hari amateka kari buhinduke, hari imbaraga z'Imana ziri bube. Hari igihe umuntu aba mu buvumo bw'ibyaha, akaba mu buvumo bw'ubusambanyi, akaba mu buvumo bw'ubujura, akaba mu buvumo bwo kunywa ibiyobyabwenge, akanywa itabi, akanywa inzoga za marituri, byeri ikagenda ikamubata, inzoga zikamubata, kugeza ubwo atagishobora gutanga rasi iwe, kugeza atagishobora gucyura umushahara, kugeza atakibasha, kubera imbaraga z'ibyaha yiberamo. Ubwo nabwo ni ubuvumo udashobora gutuma wikontrola. Ndagira ngo usohoke uvaho ngaho. Hari igihe umuntu abatwa n'ubuzima bw'indaya, hari igihe umuntu abatwa n'ubuzima bwo kwikinisha, akaba ari ubuvumo bumutwikiriye, n'uwabukurebaho akabana n'ubuvumo rwose. Ariko Imana idahishwa, Imana ikurebeye muri ubwo buvumo utinzemo. Ndagira ngo unyumve neza, nkubwire ngo sohoka muri ubwo buvumo, kuko niko Imana yantumye kukubwira. Ihangane usohoke, kuko aho uri urahapfira, nuhatinda urahapfira, nta cyiza kiri muri ubwo buvumo. Sohokamo uzubwire Yesu ngo hari ibyo ndumva mpaze. Hari igihe umuntu agira ubuvumo bw'ideni, kugira ideni hari igihe urigira ukagira ngo ni nk'akarande, ukagira ngo ni nk'izina bakwise, amadeni atarangira,
amadena atarangira kugira ideni si icyaha ariko biguteza umutekano muke ukarara udasinziriye ugahindura inzira ugahindura aho wajyaga yewe bikakuba korande wakwishyura rya mbere rya kabiri kabariraje iyo utarwishyura rya mbere n'indi kabariraje kandi ukibaza ko se nkubu nakoze iki ntayamazije iki bikaba nka karande arigira amavuvumo rwesa bw'amarira ibintu bikamucanga ariko Imana yambwiye ngo wira gusohora muri ubwo buvumo kandi amateka yawe arahinduka mu izina rya Yesu nyumva rero amakuru dusomye nayo mugabo witwa Eliya akaba umuhanuzi wakoze amateka mu gihugu cya Isiraheli kandi agahanura mu gihe kibiko yarahanuye kugeza nubwo ahanurira igihugu cyose ahanura ikintu kitegeze gihanurwa n'umuhanuzi uwo ari we wese arahanura pepepepepe arahanura bibiliya iramwandika arahanura Imana iramuvuga arahanura Imana iramushyigikira akorera Imana mu gihe cye birandikwa biramenyekana abantu barabimwubahira arahanura rwose ndetse arakora mu gihe cye nkuko nawe wagerageje gukora wagerageje gucuruza izina uraryandika ugerageza gukora byose rwose naho kutagenza imisoso urayimara uradepoza hose ukahamara ndetse rwose abantu barabizi kuri umukozi abantu bazi kugira ishyaka abantu bazi ko nta kutagira kuririmba uru wa mbere ndetse rwose nta kutagira ibintu byose biba wagerageje yewe ahantu hose urazenguruka kandi rwose imbaraga uzishyiramo rwose nta kuntu utabigenza ibintu byose uba wabikoze wagerageje ariko byarangira bikarangira ubaye wa muntu bikarangira ubaye wa muntu uri mu buvumo bikarangira ntacyo ugezeho bikarangira amateka yawe asibamye bikarangira ibintu byose bipfuye bikarangira amateka yawe abaye yayandi adahinduka urazwi warakoze nta kutagize ndayamubwire ngo impamvu udatera imbere hari igihe hari ubuvumo utinzemo hari igihe hari ubuvumo butuma utabona imbere hari igihe ugoswa impande zose ariko hari akaryango kamwe kari imbere yawe Imana ihagaze kubwira ngo sohoka vayo nurangiza uhagarare imbere y'Uwiteka ndashimira Uwiteka kugiye gusohoka wa mubyeyi we ugiye gusohoka wa mugabo we ugiye gusohoka wa musore we ugiye gusohoka wa rubyiruko we wa mukobwa we wa munyeshuri we wiga ukabona ntutsinda ugiye gusohoka uyu ni Eliya mbye nababwiraga igihe kimwe ngo yari ari mu buvumo ariko n'abahanuzi ijana barahungiyemo nusoma bibiliya uzabisangamo bari ku ngoma y'umwami witwa Ahabu ngo Ahabu arongora umugore witwa Yezebeli Yezebeli aza nawe azanye izindi mana mu gihugu cya Isiraheli Yezebeli yaje asanga igihugu cya Isiraheli gifite imana Yezebeli yaje asanga igihugu cyaza gifite imana ivuga imana ivuga bikaba yategeka bigakomera imana ihindura amateka imana igira ikirema yarangiza ikagikomeza imana izamura umuntu ikamuvana hasi ikamwigiza hejuru asanga imana itandukanye n'izindi imana ariko ngo aza yitwaje imana ebyiri iyitwa Shera n'iyitwa Bayali ngo arazizana azizana muri Isiraheli arebye asanga nta kuntu azazimeneramo asanga nta kuntu azazamura imana ye asanga nta kuntu azazamura imana ziwe ngo abanze atembagaze izo biziraga za Isiraheli ngo asanga bafite uburyo bizera ngo ashaka uburyo yabivanamo arabibura ariko ngo arangije acura umugambi abwira umugabo we witwa Ahabu wari umwami wa Isiraheli aramubwira ngo rero ukundeba ndi umugore mwiza ariko natwe iwacu tugira ukuntu dusenga aho baramubwira ngo rero ntago nakuveba mugore wanjye sinana gusubiza inyuma mugore wanjye uko mugira uko musenga rero senga ariko ntutuvangire uko mugore bamwebire bamukingura irembo umva hari ibyakinguriwe irembo hari ibyinjiye ugira ngo ni bitoya hari ibyinjiye ugira ngo ni ibintu bisanzwe uzashobora kujera watangiye ubeshya birangira wiba watangiye utereta birangira usambana watangiye usomana birangira birangiye ubaye indaya watangiye neza ubona ari utuntu tworoshye birangiye wisanze mu cyobo watangiye ubona uzagera kure none birangiye ubwo buvumo bw'ibyaha nibwo ngira ngo usohokemo kuko igihe ukiri muri ibyo byaha igihe ukiki nisha igihe ugisambana igihe uciba igihe ukinywa ibyo bintu nta kintu uzageraho igihe utari wava muri ubwo buvumo iki Imana impaye kukubwira kubwira ngo vayo sohoka mu buvumo hari igihe umuntu ubona yambaye ikoti ryiza hari igihe umuntu yambaye urukweto rwiza hari igihe umuntu ubona avuga icyongereza cyiza hari igihe umuntu ari ku rwego rwiza ari revo nziza rwose ari kuri revo nziza y'ubwenge ariko wareba uburyo ameze wareba ukuntu yabaswe n'ibyaha yarabaswe n'inzoga yarabaswe n'ubusambanyi
yarabaswe n'ubuvumo bw'ibyaha ukibaza ariko nk'uyu muntu uko kubwenge afite nk'uyu muntu icyubahiro afite kuki imeze gutya ntago wamurenganya n'ubuvumo ariko n'unyemere ukantega matwi nyumva neza hari igihe tuvuga kuri iyi radio abantu bagahita bayizimya waba uyumva uri kumwe n'umuntu agatabwira ati zimya abo ni abanyamitwe akazimya akazimya abantu bakarwana intambara zimya abo ni abanyamitwe ariko umva tega amatwi imana nkubwira ni imana idahishwa ushobora kuyizimya ikagusanga mu nzozi ushobora kuzimya radio igahura n'umuntu mu nzira ushobora kuzimya radio ugahura n'imana mu kibazo nta gihe uzabaho udakeneye imana ibyiza rero nyumva aho kugira ngo uzahitakire ugeze mu makuba n'ibyago nyumva bicyoroshye nkubwire ngo imana yakuvana mu buvumo ushobora kuba unyumva uri ku burinzi ushobora kuba unyumva uri mu gukora akazi ko mu rugo ushobora kuba unyumva uri ku meza uri mu modoka utaha urimo urayizamuse uri kwa muganga surayizamu uraryamye suri mu bitaro cyangwa uri icyayi uratuje ntega amatwi neza unyumve hari ubuvumo imana ikubonyemo bushobora kuba ari ubw'ibyaha bushobora kuba ari ikindi kibazo bene wanjye batakuvanamo kandi n'ubuvumo bukomeye umuntu wese atagira ngo arabunyeganyeza ndashimira imana ivuze ngo sohoka kandi urasohokamo urahura n'imana ukiravuze ngo ntabwo usohoka ngo uhure n'ikibazo uhure n'inyatsi uhure n'intambara ngo urasohoka uhure n'imana kuri uwo musozi ndagira ngo ahuri utangire wumve ko ugiye gusohoka ni ukurura buvamo hari igihe abadayimoni bakubyinaho hari igihe dayimoni zikubyinaho kumva ibintu birarangiye ariko ndashimira uwiteka ko ari imana igira ikirema yarangiza ikagikomeza nibutse Paul ngo igihe bari mu nyanja bariho bambuka bagana hakurya ku nkombe ngo bahura n'umuvumo witwa umuyaga bahura n'umuvumo witwa umuhengeri bahura n'umuvumo witwa ishuheri ngo igihe bari mu nyanja hagati ariko umwe n'imbohe zigera kuri 270 na zingahe ngo bari aho ngaho nta n'imwe yari ifite ibyiringiro uretse Paul wenyine ngo wari waravuganye n'imana nzima de Paul ndagira ngo uyu mugoroba ushobora kuba ari we wenyine ugiye kubera umuryango umugisha ugiye kubera karitsiye umugisha ugiye kubera umudugudu umugisha ugiye kubera igihugu umugisha nyumva neza niwemera ugasohoka urabera umuryango umugisha niwemera ugasohoka urabera urwo rugo umugisha niwemera ugasohoka urabera igihugu umugisha ndagutangariza ko ntabwo imana yakuremye gupfa ntabwo imana yakuremye ngo upfapfane gutyo gusa imana yakuremeye gahunda nuko shitani yagufashe agupfundikirana ahantu kandi hari igihe urangara gato ntagutinye ngo nuko usenga ntagutinye ngo nuko wiyiriza ntagutinye ngo nuko wejo waraye usenze hari igihe wisanga usengera mu buvumo ngo bari mu nyanja hagati bariho bagenda bambuka ngo bamaramo amajoro 14 yo ubwo aho ndi mu byakozwe ni mu 2027 na 2028 ngo baramaze amajoro 18 bari mu nyanja hanyuma ngo bariheba rwose ngo ndetse umwijima bana mwinshi ntibareba imbere ntibareba inyuma ntibareba hepfo ntibareba haruguru ndagira ngo nkubaze ubuzima urimo urimo urareba he wowe ufite hepfo ufite haruguru ufite inyuma mbese ufite imbere bibaye ari ibyo amarira yagabanuka ubaye uhafite amarira yagabanuka ubaye uhafite wakubaka inzu nk'abandi ubaye uhafite iryo deni waryishyura ubaye uhafite hari ibyo wabasha gukemura utiri wurira turi abantu barakwanze kubera ko udafite epfo no haruguru mbega iyo ugujije ntiwishyura ariko sinakurenganya ufite ubuvumo utinzemo ndatangaza iri tangazo ngo ubwo buvumo ntibuzaguherana ubwo buvumo ntabwo nibuguherane ndashimira uwiteka imana ikunzumyeho Paul ngo bari mu nyanja kandi ngo bari imbohe bose baboshywe bajyanywe i Kayizariya ngo bose bariheba n'abarinzi bariheba abarinzi bariheba ngo barabata ariko se ubu tuzagera hakurya ngo nuko ibyanze bikunze abona ibintu birakomeye ngo ariko Paul yuzuye umwuka wera ngo abwira abantu bari bari kumwe arababwira ngo mwigire ikibazo ngo nta n'umwe uri bupfe ngo twese turakira yo abantu baramuseka arababwira ngo iyo mbarebye mbona amazi iminsi 14 mutarya akuramo umutsima arawubaha nta wundi mutsima nazanye ni uw'ijambo nzanye umutsima uguhembura nzanye umutsima turamurara neza nzanye umutima ukuremera ubukwe nzanye umutima ugukuraho izo nda zitateganijwe nzanye umutima ukuvana mu byaha nzanye umutima utumurara neza nzanye umutima utuma uryama ugasinzira ukarota iby'ijuru binitandose kotari zaraba ni wirigiridirede fopeniya yakoba ngo umutsima wamushiranye repiko sandema umutima w'abantu wamuciranye amazi y'abantu yamushiranye ngo araryama akurura amabuye ngo ariko yibuka ko hari umutsima w'ijambo uri muri bo ngo akuruye ibuye ngo aryiseguye ibuye rituma rota nijoro mana we
rwe ngo ararotabona urwego ngo rushinze iruhande rwe ngo ruzamutse ngo rukoze kwijuru ngo ararota ndagira ngo uyu mutsima nkuzaniye utumone ibyo abantu batabonaga ubone ibyo utarusanzwe ubona uyu mutsima uguhumura amaso ukwereka iseta nziza ukwereka fiance ukwiye nukwereka usengera hakwiriye repose ando igitra nukwereka ikigo kora gikwiriye nukwereka desando kuta aho umugisha wawe uzingiye uyu mugisha nukwereke aho ugomba gukora bikagenda aho uzadepoza bigakunda nini tasiko taraba ndagira ngo uyu mugisha ukingura ijuru amateka yawe ahinduke imbaraga z'Imana zibane nawe nibutse ijambo munsi umwe ubwo ndi muri 17 Samweli wa mbere ngo igihe Yesayi ngo abahungu yabaherezaga mu ntambara ngo afata umuhungu witwa Dawidi ngo amuha umutsima awushyira mu mvumba ngo arangije aramuhama n'amazi arabura ngo ashyirire abahungu banjye ngo ariko nzanira amakuru yimvaho uyu mutsima Dawidi awuriyeho de posante kotaraba waramutinyuye ngo ageze mu rugerero ngo hasanga umugabo w'umufilisitiya witwa ukomeye cyane uhambaye ufite ibiro byinshi ngo abantu batinyaga ngo hasanga umugabo w'umufilisitiya ukomeye abantu batinya uvuga bagatitira ndatangaye hari ibintu byagutitije ngo hageze asanga abantu bose baratitiye ngo asanga bari mu myobo abandi barihishe abandi babuze ijambo barabagatise habaye iki bari bwati hano hari umugabo hindese pati hari umugabo no kumuvuga izina biratangaje iyo yavuze gusa ibintu byose biratitira n'ibyatsi biramwumva ariko umutsima yari yanywe yari yariye n'amazi yari yanyweye ngo amutere imbaraga ngo ayamumuhura amaso ngo arebye uwo bavuga witwa Goliyati ngo arabatata ariko se arasenga batishwe arizera batishwe yarakebwe batishwe none se mushingiye kuki batafite imbaraga arabwira ngo umutsima nariye de posando kudrawa nta nubwo unyemerera kurwana nawe ahubwo uranyemerera kumwica urama pouvoir urama imbaraga zo kwica Goliyati ndagira ngo uyu mutsima nkuzaniye w'ijambo utume wica Goliyati uri imbere yawe wikwiheba wikwizirikira aho hantu wikumva upfuye ngo amateka yawe yumva ararangiye umva hari imbaraga z'Imana isumba ibintu byose ndasumye ijambo muri Yesaya igice cya 41:31 haravuze ngo abasore bigenda bazacogora baruhe badafite umutsima w'ijambo n'abanyembaraga bazagwa rwose ngo ariko twebwe abafite umutsima w'ijambo abategereza uwiteka tuzasubizwamo integesha tuzagira ni tuzacogora tuzagira ni tuzaruha tuzambikwa amabanka y'ibisiga ngo tuzatumbagira hejuru mu kirere ndashimira uwiteka Imana nzima ndashimira iyampamagaye ikunumyeho muri uyu mugoroba ko yabikiye ibintu abere bayiringira ko yabikiye ibintu abazayizera ko yabikiye ibintu abazayikomezaho ikabavana mu kangara tete kabazimu hari igihe uzengerejwe n'abarusi bararabadihe inyuma y'iwawe bararabakuruga bararoze byanze kuvamo imizimu ni yose urarota ibipfuye wanyu nacyo mugeraho ni inyatsi gusa ni karande gusa mwuka wafashe so ni wafashe barumuna bawe wafashe mama wawe ni wafashe wo muvukana uwo kwa nyogosenge wafashe bo muvukana va muri ubwo buvumo vayo ni ku Imana ivuze ngo eri yarahanura ngo hanyuma Yezebeli aravuga ngo rero nimwirukana abahanuzi ngo abahanuzi barabirukana eri yava muri abahanuzi rero barokotse ajya mu buvumo ngo agezeyo yuzura umwuka wera agezeyo yumva imbaraga ziraje agezeyo yumva ubutware bw'Imana buraje ngo asohoka mu buvumo araza ajya kwa ha baravuga ngo mwirukanye abahanuzi mwasezereye abahanuzi mwabujije Imana gukora mwabujije Imana gukora avayo arabwira ngo mfunze imvura ndayifunze rwose aravuga ngo izagwa ruko mbitegetse afunga n'ikime Imana ica inzira ndagira ngo Imana igucire inzira ikumpera akageze muri mugoroba igira ibintu ikora ibireme Eliya akora ibyo ngibyo igihe kigeze Eliya araza atanga imvura ayo ni amakuru tuzi nuza gusoma mu bice bibanza urabibona mu mirongo ibanza Eliya igihe kigeze araza gushimvura ariko amaze kugushimvura arabanga abahanuzi bakoreye Bayali n'abakoreye Dagoni n'abakoreye izindi mana mubanzanire ngo babaze basangane 850 ngo Eliya arabica ari umwe ngo aravuga ngo Imana yonyine nikwiye kubahwa ndagira ngo iri joro ibigusakuriza biceceke Imana tuvuga nikwiye kubahwa Imana tuvuga nikwiye kubahwa igiye kubahwa ku buzima bwawe refosa kotre de banama igiye kubahwa ku buzima bwawe igiye kugira ikirema nasomye ijambo riri mu kubara mu gice cya 20 guhera ku 19:21 hari ijambo uhasanga abagabo babiri uwitwa Balamu uwitwa Balaki ngo bajye inama yo kuvuma ubwoko bw'Imana ariko ngo Balamu agiye kuvuma ngo yari umurozi ukomeye ngo yari umurozi si yubaha yari umurozi igihugu cyubaha ngo ariko agiye kuvuma ngo asanga n'ubwoko butavumika ngo arahagara atangariza abantu arabanga abantu ngiye kuvuma ni abantu batavumika ni abantu batuye ukwabo ni abantu bicewe n'Imana yakobo mu hagati muri bo barabanga iyo bajyanye imbere niyibaherekeza
ni naiba jana arabango ndabarebye ariko subu ndamwitegereza ntabwo ari bugufi arabango ndebye mu bwoko bwo hagati nsanga ntakuraguza nsanga ntakubesha nsanga ntabusambanye bizeye imana arabango mbonye mo hagati ngo nesitando kitaraba ngo mbonye hari mwintare ngwibunze isa nibundi kimuhigo arabango intare sinayivumana abwira Baraki aramubwira ngo sinavuma uwe imana itavumye ntago narakarira uwe imana itarakariye nje ndu umurozuzwe ndu umupfumuzwe nta mana nzi ariko imana yabisumba ibyo nizera imana yabisumba ibyo mvuga aravuga ngo yantegetse kubahesha umugisha nange ndawubahesheje urava mu buvumo wacira umugisha urava mu buvumo barozi baceceke ibyakuvunye turabivumura ibyagutepe sando kitani za lagordra inivo mini tande sekwa nasomye ijambo 26 mu migani haje amureva ngo nkuko igishwe kijarajara ngo ni nashika burahandirwa ngo ni kumuvumo w'ubusa utagira ufataho ibyo bakuvumye turasenga birakuvaho ibyo bagutongereye turasenga birakuvaho ubwo nubuvumo urabusohokamo benazara kota ndumva ntangiye gufashwa uranyumva uri umugabo ariko ufite ubuvumo utinzemo uranyumva uri umugore ufite ubuvumo utinzemo wasanga ari ubugumba wasanga ari kutabyara wasanga nahantu ugira ngo bagukunde wasanga nahantu ugira ngo byemere ariko Yesu aravuze ngo sohoka sohoka nicyo kibazo Eliya aranura ngo amaze kwita abahanuzi ba Bayali n'abashera ngo bose barambitse hasi Yezebeli arabimenya baravugira ngo abahanuzi be bose bapfuye Yezebeli arakaravuga ati ariko mumbwire ninde wakoze ibyo baravugira ngo Eliya witi shubi Eliya umuhanuzi w'Imana Eliya umuhanuzi uvuga Imana isubiza ibintu byose bati kimenyezo cy'ambere yamanuye umuriro mu ijuru uraza utwika amabuye utwika amazi utwika inkwi utwika ibintu byose byaraho ikindi yahamagaye imvura mu ijuru iragwa abahanuzi ba Bayali yabishe arabango kandi imana yavuze ni imana twese twemeye twese twamuyobotse ngo Yezebeli ararakara ndagira ngabarozi baburi ijambo ndagira ngabarozi bagira iki baburi kintu bakuvugaho ndagira ngabarozi uyu munsi baceceka ndagira ngabarozi uyu munsi bacanganyukirwe ndashaka kugusengera wowe unyumva utuye ahantu umva harimo abaroze utuye mu miryango ya kuroze utuye ahantu biya sakota bakoziritse barakuzinze gudashaka ugize 35 ndashaka kugusengera iri joro amateka gahinduka na widi ko santo pekidra periazare gostes mbonye abantu babohoka mbonye imbaraga z'Imana zikora mbonye icyubahiro cy'Imana kigaragara mbonye abantu barwaye imitima bakira mbonye barwaye kanseri bakira ariko cyane cyane mbonye abantu barozwe bakira rastiko ze bergidrane marifotandowa ntabwo mfite bwo kukubwira ko Imana isumba ibintu byose ntabwo mfite bwo kukubwira ngo Imana yakubohora Imana yagukiza Imana yahindura iby'abantu bavuze yahindura iby'abarozi ngo bakugiriye mu bapfumbo bakure ngo bambutse imipaka ngo bagiye kwa rozi bazikoroga hariho imana isumba ibyo Yezebeli ngo ararakara ngo ararahira avango ni namuhwanya n'ubugingo bw'abahanuzi ngo imana zizabimpona ndetse bikabije Eliya wahanuye Eliya wamanuye muriro mu ijuru ngo ariruka aravuga ati reka uyu mugore arankoraho niba iki byakwirukankije ko wasengaga bikemera ko mbere wiyizeraga ko mbere wiyirizaga gusaba imana ko mbere wasengaga bigakunda ko warotaga ko wahanuraga ko wasomaga ijambo ry'Imana ugafashwa n'ibiki byakuvudukanye uwo ni Yezebeli hari Yezebeli ukumereye nabi utumye ujya mu buvumo erega nta ndurivugira ubusa ku musozi nta bintu bipfa kwizana ikintu cyose kigira inkomoko ikintu cyose kigira ahantu kiva Yezebeli yaravuze Eliya wahanuye ariruka Yezebeli yaravuze we warotaga biragenda Yezebeli yarasakuje arakuzirika pe ubu kububona imbere yawe burapfa burafeyiringa Yezebeli yaravuze urahomba wari washoye amafaranga nk'ayabandi bashoye make barunguka urahomba Yezebeli yaravuze akugirayo ibintu arabizirika akohereza mu buvumo Yezebeli aravuga Eliya ariruka ngo ntiyibuka ko Imana yavuganye nawe ariruka ngo ajya mu buvumo naha twasomye ariruka ajya mu buvumo pe habe no gusenga habe no kwiga ko Imana yabanye nawe ndaha nshaka kugira ngo mpagusengere rero Yezebeli yaravuze akugira mu bapfumu inzozi ziragenda usigaye urota nabi urarucuramye urabyuka mu gitondo ugasanga ibintu byarangiye uraruhe anabararabiruma urimo gasanga yaruhekenye ibintu byarangiye kubera iki yarose nabi Yezebeli yaravuze Yezebeli akugirayo guteranya n'imiryango Yezebeli akugirayo azura karandi yo mu miryango Yezebeli akugirayo imiryango yarakwanze ubukwe bwarapfuye kubera Yezebeli nyumva rape ya tosandoki dry benewa uwo Yezebeli kudidibije inyuma uwo Yezebeli uvuze imirindi inyuma uwo Yezebeli warahiye iyo ndahire tugiye kwicamo kabiri mbese ufite iyihe ndahiro ni iki wumva cyakuziritse Yezebeli yavuze ngo ntuzagisimbuka umupaka nabuzawure
nonaha ndagira ngo wizerere muri iri jambo wizere ko Imana igiye kukuvanaho bi atande kosari cordra benewa Eliya yiruka kandi asenga hari gihe byakuyobeye kandi usenga wiyizirindwa ari kuri mu buvumo wiyiriza 9 ari kuri mu buvumo uratanga ari kuri mu buvumo ibintu byaranzwe mu buvumo mi yazango likidre de kota mbwira ikintu usenga iminsi ibiri mbwira ikintu uririmba ugasambana mbwira ikintu ubwirizuka ukabeshya ugateranya abantu mbwira ishya rya kubase ubwo ni ubuvumo ni ngombwa kusengerwa ni ngombwa kubuvamo ni ngombwa ko wumvijwe ni ngombwa ko ari umuntu gusangaho ni ngombwa ko ari kubwira ngo mateka arahinduka ni ngombwa ko ugomba guhura n'ibihumuriza mu buvumo nta kiza kibayeze gusoma numwo butagira itara numwo butagira inshuti numwo ni mu mwo muvumo nyine mu musozi Eliya yirukiramo ari giye watari umwo burimo ahubwo ari ubuzima nta guhamagara ari ubuzima wumva wari yanze nta kizima kibayo nti wahinga mu buvumo nti wacuruza mu nta wakugurira ntago wakwiga mu buvumo ntibyakunda nti watsinda kuko nta tararimo ryituma uyiga rituma usoma rituma utera imbere nta wagutereta mu buvumo ko nta mazi abayo ngo wakaraba ugacya n'amavuta abayo nta muntu wakubwira ngo bizagenda gutya nta wakurangira akazi ko mu buvumo nti umva biya nese kotayige drebe volatro harije ruvumo bwabaye burebure buhera kwa nyogokuru wawe buva kwa sogokuru bugira kwa tante bugira kwa nyogosenge bugira kwa so wanyu none bwara gutwikiriye wendi wanyu ntimwize nuvuvu bwagukwikiriye iwanyu nimushaka nuvuvu bwaguherekeje eni tusa kodra yezeberi yabaziritse kera none ibintu byarabokamye usengana nabyo ugendana nabyo ntagakenyero heruka uheruka utaho bwabandi ubwawe ntibusohora wiyahuje amasengesho byaranze ni ngombwa ko wumvijwe Eliya yarasengaga reba nawe kumanura umuriro mu ijuru reba nawe kugusha imvura reba kwitiba hanazu 150 ukisanga mu buvumo umva neza bijya biba wivuga ngo umaze igihe usenga wivuga ngo ibintu byaranze icyo gipfunyika cy'imiti tugomba gusenga ani kosa kodre bifaradre ejo wajya kwa muganga bagahita baguhura n'Imana hanyuma akakubwira ngo Imana yagukijije cyangwa iyo miti Imana ikayikoreramo Imana igahita gukiza tugomba gusenga ukava muri ubwo buvumo wigenanye igihe kinini uyinkweye igihe kinini uca mu cyuma buri munsi uraryamye buri munsi ebiate kostanya hari n'uwo ndeba wagiye mu bapfumu ariko si ubwo ugize ibyo bibazo ugiye kongeraho n'imizimu ugiye gira n'imbaraga z'abapfumu urumva uzagira hi umva neza ibyo ukenyeye ibyo wambariyeho ibyo wanyanyajije iwawe ibyo wanyanyajije ku iseta ntacyo byakumarira ukeneye ijwi ry'isumba ibintu byose ukeneye uguhamagara Eliya ari mu buvumo ngo yumve ijwi ngo riramubwira ngo Eliya urakora icaho yo kuki utinzaho umurengezi wawe yapfuye kuki utinzaho ibyawe byanze kuki utinzaho amateka yawe yarangiye kuki utinzaho Imana yawe yapfuye kuki uryamyaho ngo Eliya atanga impamvu zidafatika Imana yamubwira ngo nge ndi Imana sohoka ndi Imana sohoka ahuri sohoka n'ubuhe buvumo utinzemo n'ibihe byatumye uvuduka Yezebeli ni uhe Yezebeli ugiye gutuma wiruka ugiye gutuma wikorera amaboko ku musozi watumye upfusha bingana gutyo urupfuru rwa buri munsi abana bawe bameze nk'ibidebile ubwonko bwabo ntibukora neza dore hari ufite umwana w'umuhungu umeze nk'umusazi je dis que sans toi très bien voilà bas uhera ukubona agenda atahira igihe ashakiye va muri ubwo buvumo kandi uvemo tugusengere ni ngombwa kuhura n'ijwi rikubwira ngo haracyariho ibyiringiro haracyari amateka n'uhe Yezebeli ufite ukumereye nabi n'uhe Yezebeli wakwinjiranye n'uhe wakugiriyeyo ninde wakugambaniye yitwa nde ni Yezebeli w'inzara ni Yezebeli w'ubukene ni Yezebeli kudashaka ni Yezebeli bwoko ki utumye ubahantu utakwiye kuba utumye bakubwo buvumo utumye utukwa utumye usuzugurwa urakora ntuhembwa barakwambura baragusuzugura ahantu hose byaranze uri mwiza ariko ntushaka urasokoza ukaberwa ariko ntacyo ugeraho umva ni ngombwa kuhura n'ijwi rikakohereza kuva mu buvumo ukajya gucuruza nk'abandi ukabona akazi nk'abandi ukiga ugatsinda ugateza imiryango yawe imbere ugateza igihugu imbere tukabona imbaraga z'Imana zikora amateka agahinduka va muri ubwo buvumo wikwirarira burakwishe buvemo urabuvamo terero nuko wumvira ijambo Imana ivuze nuko wumvira ijambo Imana impaye yumva neza ndagira ngo ahantu uri wandike Yezebeli ufite tugiye kumusengera nonaha akuvinyuma Imana imubuza ijambo
Imana imubuza amahwemo. Imana igira ikirema kandi gikomeze. Nasomye ijambo Dawidi amaze kumva ko ari kumwe n'Imana ye. Arabanga Uwiteka niwe mungeri wanjye. Ubwo ni za 23. Arabanga anjyamisha mu cyacu bwatsubisi. Anjyana iruhande rw'amazi adasuma. Asubiza intege mu bugingo bwanjye. Naho nanyu no mu gikombe cy'icucu cy'urupfu. Ntago nzatenye ikibi cyose ndi kumwe nawe. Ishyimbo ye inkoni ye nibyo bimpumuriza. Mvuye mu buvumo anteguriye ameza imbere y'abanzi banjye. Ukivayo urahura n'ameza. Ukivayo urahura n'umugisha. Ukivayo urahura n'igitangaza. Ugisohoka urahura n'umugisha. Utasikidi drebeneva urahura beria za koti zidrebenewa. Iyo usomye Zaburi ya 35 iravuga ngo hahirwa umuntu Imana itoranya yarangiza ikamwiyegereza. Hahirwa uwitekerezaho ikamwiyegereza. Nasomye 91 iravuga ngo hahirwa umuntu uba mu bwihisho bw'isumba byose agasohoka muri ubwo buvumo akaba mu bwihisho bw'isumba byose ngo wazahama mu gicucu cy'isumba byose ngo akabwira Uwiteka ngo urubuhu ngiro bwanje uri gihome kinkingira ngo Imana imusangaho. Irabwira ngo nzagukiza ikigoye cy'umugoyi nzagukiza mu gigirimbura umwambo ugenda kumanywa ntacyo uzagutwara. Ku murongo wa 14 ireba ngo kuko wankunze akaramata soka mu muvumo nzagushyira hejuru kuko wamenye izina ryanjye. Wowe unyumva sohoka.